ndumva hari ko ibiryo twari kubiteka byose naba mbirangije. Muri epinari ikintu ndi bwongeremo ndumva ari ubunyobwa gusa, nabwo nabubereka. Iyo mu gikoni iwanjye nkoresha buno bunyobwa, ubunyobwa buseye, bukaranze buseye, bakoramo amavuta. Ushaka gukora ukaba wabubika n'igihe kirekire. Urabona buracyafunze sindanabufungura, ni ubu ngubu. Urabona n'ubu ni kuba bumeze ku batabuzi. Ntabwo umuntu ushaka kubukoresha gufata ubunyobwa ukabukaranga, wamara kubukaranga ukaba wabuteka mu buryo, cyangwa se ugateka nyine buriya budakaranze bumwe buseye bw'ifu tumenyereye gukoresha. Ariko hano ngiye akenshi nkunda gukoresha ubu ngubu bukaranze. Reba bikoresha kenshi ujya kubushyira mu gifu ushyira gushyira nk'amavuta. Urabona ko bumeze nka marigarine. Ushobora kurya ku mugati gutya, ushaka kubusiga ku mugati ukawurya ku mugati, nabwo buraryoha cyane. Ubu rero nibwo ndi bushyiremo. Gahunda yo guteka ikaba bararangiye, byumva byose nabiberetse. Naberetse uburyo umuntu ashaka gukora guteka igaburo yihuse, akaritegura icyarimwe. Twatetse inkono zigeze kuri zingahe, dutetse inyama, duteka epinari, duteka na za sambaza, duteka n'ibirayi biri mu ifuru. Urabona ko ibirayi deja bigiye gushya, ibirayi bigiye gushya nabyo hano. Kiraguye. Nagira ngo mbereke biri gufata birimo kugwa. Urabona bino birayi ntabwo byari byashya neza, ariko ikirayi ukuntu kiba gisa. Nuko ko nasizeho amavuta mbere y'uko mbishyira mu ifuru. Nashyizeho amavuta makeya agaragara ko ashobora kuba yafashe kugira ngo ikintu kibe mu ishuri cyokeje kiryoshye. Nashyizeho ibirungu bakoresha botsa inyama. Bimwe tuba ngo wotsa inyama ushaka kuzotsa, muri Afurika ni ku mbabura, ino hari amamashini aho botsaho. Nako kirageze ubundi narangije kiraho ibirungu, kiramo na tungurusumu. Nayo ushaka kuyishyiramo ariko si ngombwa. Ariko n'igihe cya none cya korona tungurusumu ni nziza, nabyo ntibishobora kuba bakubuza ko wabishyiramo ugiye kotsa, cyangwa se ukaba wabishyiramo ugiye kurya ku meza. Byose birashoboka. Ubwo rero Imana niduhana umugisha. Rwose ndabyishimiye kuba mwabashije kunkurikirana ino gahunda yo mu gikoni kwa Mama Valentine, nk'uko gahunda n'undi nzibagezaho zitandukanye. Muzagerageza kumfasha, mujye mushyiraho mukanda ku nzogera, mukore na like, kugira ngo inkuru zose zigenda ku bandi bantu. Dufatanye icyo umuntu aza kigeze ku wundi, kugira ngo turusheho gutera imbere. Ngo turi mu gihe cy'iterambere, kugira ngo ababyeyi tumenye buryo ki umuntu agomba kuba mu gikoni, abana bacu babimenye, abagabo bacu bakunda igikoni mu gihe ari nk'uko udahari akeneye gufasha abana bagize icyo bamusaba akaba yabateke. Burya hari abana benshi bakunda ibiryo byo mu mafuru. Mu mafuru ushobora gukoramo ibiryo bigiye bitandukanye. Nijye kuvuga mu maduka buke buke tuzagenda tubireba. Imana iduhana umugisha. Ndibwira ko hari byabafashije, ko byafashije rero nzagenda mbibona hariya kuri YouTube aho nzabishyira. Iyo bati Mama Valentine twabibonye gutya, zasambaza zagenda zigiye gushya, mukandi nawe ngiye kuzarura. Imana iduhana umugisha. Mwe gukora like, mukore subscribe, abatabizi mukande kunzogera, mukore na like. Aho ngaho noneho mukore na comment, kugira ngo muzambire ibyo tugomba kujya tubyifatamo. Bye.
ngaho Imana iduhana umugisha.